umuntu nzi neza from way back arabizi Jenna silence, one goes here the other one goes here. The few you know, niba baraguye mu cyuko tangira kumva ko abantu ari abagome. Who told you to expose your emotions and your feelings and your heart to everyone around you? None se uwo muntu akubereye umwana mwiza wavuga ngo oh abahungu n'abana beza? Hello my elegant family, welcome and welcome back to my YouTube channel, The Elegant Sisters. I hope you are doing amazing. I am doing amazing. I am so delighted ko muri hano, ndishimye cyane. Niba aribwo bwa mbere uje hano turakwakiriye. Thank you for tuning in with us, and you are very welcome to not a very small family of Elegant Family. And please join the family by subscribing and liking and sharing and everything else that comes with it. Also, welcome back to the returning subscribers, and yeah, welcome to another content of living an elegant lifestyle. Today I am going to talk about me. Today I am the topic of today. It's so funny how I get to talk about myself. I was hoping someone else would do that for me, but guess what? I don't have anyone to talk about me. Anywho, before y'all start talking about me, I will talk about my very self. Uyu munsi ndabakiriye kuri Elegant Sisters. Uyu munsi tugiye kuganira ku buzima bwanjye na journey y'ubuzima bwanjye kuri elegance. I have a cousin yigeze kumbaza ngo ariko sorry, nari ngiye kwihamagara izina yavuze kandi that's not acceptable. Arambwira ngo ariko avuga izina ryanjye ntari buvuge hano, ngo ubundi ko utangaje ibintu bya Elegant Sisters byaje bite? So growing up ntago nari okay, I was a very crazy person mu buzima busanzwe. Ntago nari ndi umwana witonda, ariko nubwo nari ndi umwana ukubagana biba byacitse. I didn't even have or show any signs of being on media, ku buryo nyine abantu twabanye cyane ushobora nk'ubu ngubu umuntu unzi kera akaba yafunguriye link aravuga ngo uyu se byaje kugenda bite? Like that's how surprising it is with my life. Ntabwo mu by'ukuri nigeze mbona ubuzima bwanjye numva ko ndi umuntu kuri media, cyangwa se umuntu family yanjye cyangwa abantu banjye ba hafi kuva kera bambone nk'umuntu uri kuri media. Okay, uruhande rumwe rwa media narwibonyeho kubera ibintu nakundaga no kwamaganira media nyine kure cyane. Ahubwo nkiri umwana my auntie yajyaga akunda kureba Nigerian movies and I really enjoyed those movies. So nkura nakundaga kureba ibi Nigeria ku buryo n'aba cousins banjye, aba sisters banjye, babande banjye bose bajyaga bandeba babona ndeba those kinds of movies, akavuga si uyu mwana ibi bintu abareba n'ibiki. Like other kids would be enjoying watching Disney's movies two kuri Disney, cartoon, those I enjoyed as well, but I enjoyed most the Nigerian movies kubera yuko ngewe nakundaga acting. Numvaga ko nzaba actrice, kandi numvaga ko nzaba actrice muri Nigeria. Ntabwo nari nakabonyeho filime mu Rwanda. Ntimunyumve nabe ngo mwumve ko underestimatinze filime, kandi my mind was like young, so ibyo nabonaga nibyo natekererezaga. So kubera nabonaga Nigeria nahitaga ntekereza muri Nigeria ko ariho bakina filime. So ariko ko filime zitari that of much of a big deal hano mu Rwanda, ntabwo nigeze nibona ko
numva ko nakina filime mu Rwanda kuko ntabwo nabibonaga bihari. Ahubwo nkura nza kujya muri segonderi nkunda acting cyane, noneho nkakunda na script writing. Nkatangira, abantu twiganye muri segonderi barabizi, habaga ibintu by'amaclub anti-sida, club anti-drogue, ndetse na za ARG, nyine ari amaclub menshi atandukanye, ariko aya club ari social yo yari anti-sida na anti-drogue. Harya habagaho ibindi mubinyibutse, mubinyandikire muri comment, ntabwo mbyibuka, ndibuka ibyo bibiri. Ngiye rero nabaga muri club anti-sida, noneho nkakunda kwandika amascript. Ndibuka niga muri segonderi muri elevu, muri superiere, nabaga muri club anti-sida, nakundaga kwandika script za act zo turi buze gukina muri nimugoroba muri refectoire. Nyine Fridays yabaga ari umunsi w'ibitaramo, noneho twateguraga n'iyo minsi nyine on a certain day tukazabikina. Nkakunda rero kwandika those scripts, nkanakunda kubyactinga, numvaga mbizi, numvaga mbishoboye. So growing up ntabwo nzi aho byavanishingiye. That's the only area of media nibonyemo, kandi nabwo ni filming nyine tu. Ntabwo nibonaga ko ndi umuntu ushobora kwicara hano ngo ntange ikiganiro, mvuga iki, cyangwa njye kuri televiziyo runaka, cyangwa no, ntabyo rwose numvaga nakora. Nta nubwo nigeze ngira izo zizo kuvuga ngo nzakora kuri radio, nzakora kuri televiziyo, not until nkoze nkabona opportunity kuri radio, nabwo atari nk'umunyamakuru cyangwa se nk'umuntu uri kuri micro. Nuko nguko rero naje kwibona muri media by'akanya nyine akantu gatoya. So uko ngenda negerana n'abantu bari muri media, nganira nabo, ngira inshuti, one time nza kugira idea yo gufungura YouTube channel, and then ndayifungura just like that. Nari ndi ku kazi, I had a friend yakoraga yari producer. Ndamubwira please, ndamubwira ko mwana ibintu bya YouTube bimeze bite. Ndabyibuka ko nakoranaga na Claire, abatamuzi mwandikemo Mbabazi Claire, mugende murebe video ze, ibiganiro bye. Yakundaga kwigisha kenshi ibiganiro byo, yakundaga gukora ibiganiro content yo guteka, muze kugenda murebe. So Claire tugakorana, nkajya mbona YouTube je iravabinga iki nza kumubwira ko nta nubwo ari we nabajije, ahubwo nabajije uwo producer wo ku kazi twakoranaga. Ndambwira ko yitwa Sarusi, nawe afite YouTube channel yitwa, we n'umuryango we na madamu we, YouTube channel ye yitwa Last Mission. nari nyibagiwe none yitwa Last Mission. Ni inshuti yanjye rero, nza kumubaza ku mwana biriya bintu bikora gute. Ndamubwira ubundi mfungura YouTube channel, ibyaho naho ndayifungura YouTube channel, ndabitse. Ntabwo nari nzi ngo banashyiraho iki, ntabwo nari nzi ngo navuga iki. One time nza kuvugana na sister wanjye, arambwira ko ndaza kugira aho nivuge, kandi arambwira ngo mwana, ngo waretse tugafungura YouTube channel tukayubaka, tugakora content nyine zitandukanye. Ariko hakaba hari content y'umuntu umwe nkunda, ukora nawe ibiganiro bya elegance. Ntago ari ibintu bipopinga hano mu Rwanda, cyangwa se ntago ari content abanyarwanda, community mu Rwanda yisangamo cyangwa ikunze, niba navuga ngo ikunze. Arambwira ati tubifunga, ndambwira ngiye ntabifunguye, mbwira dukoresha iyo mfite, n'ubu nabibuze icyo nyikoresha. Tuba tuyigiyeho gutya, tuyishakira izina. Ubwo YouTube channel yanjye yari ifite izina, iyo nanafunguye nari nabaye nyise amazina yari kuri email yanjye. Tuba turayifunguye, biba bitangiye gutyo. Dukoze ikiganiro cya mbere, nyine introduction, dukoze ikindi, igihe kiraje, abaragiye.
ariko within that time abantu baranotisingaga, my family batangira kubinotisinga, baravuga bati none abakobwa bacu baba Esther, you guys know how you are. Bigenda gutyo, and then one time sister wanjye nyine yaragiye, ubu ntahari, ntago turi kumwe, yagiye mu kindi gihugu, nuko hanyuma biza kugenda gute, njye ndakomeza ndakora. One time my cousin nibwo yaje kumbaza ati ubundi kuri inshoberamahanga ibintu bya Elegant Sisters byaje gute, ndabimubwiye iyi story nkuko nyibabwiye gutya, ariko mu by'ukuri Elegant Sisters idwari urugendo. Njyewe numvaga ko mpfuye kwiyita izina, mfite na content nshaka, ariko it was a life, it was a change, a game changing life. Since uko nabivuga, it was something that would definitely change my life, the way I used to live, the way I used to think, the way I used to, uburyo nari mbayeho mu buzima bwanjye busanzwe bwo nari nsanzwe mbayeho, ntabwo nari nzi ko ari ikintu kizaza kigasa nkaho gitransforminze ubuzima bwanjye, kikabuhindura mu bundi buryo. So hari ibintu byinshi nagiye bitewe na research nakoraga, n'izina rya channel na content nashaka gutanga, ntangira kubona ko actually the content I want to share with people ntago ari content y'ubuzima mbayeho. What can, like, it's like mbwira nawe wibwira that kind of thing, kuko nabwiraga abantu, ariko mu by'ukuri ibyo mbabwira nanjye numva ntabifite. Like I also needed to take the journey with the people I'm talking to. Sinzi niba munyu, nashakaga kuvuga ngo nashakaga kuba nagendana n'abantu ibyo ndimo kubabwira nuko bagerageza kubyiga babipracticinga, nanjye ariko ndimo kubyiga mbipracticinga. Uko nigisha gerageza kubwira abandi, nanjye nibwira. So within time naje kunotisinga the change in my life, ntangira kubona utuntu tumwe na tumwe twagiye mu buzima bwanjye duhinduka, mu by'ukuri bitewe na content nari narahisemo gukora. It wasn't something that I had thought about for so long. It wasn't something that I had planned and maybe ngo benaranditse project iri hariya. No, it's something that came in my mind. I got inspired still on YouTube, but inspired with someone on YouTube. Ndavuga, this is the content that other people need here in Rwanda. Let me just let me nanjye developing in my own way. Ibyo nkwiye gukuramo mbikuremo, ibyo nkwiye kureka byo ndeba bitareba community y'abanyarwanda mbyihorere. Within that journey rero nibwo nagiye mpura n'abantu bamwe bakantera imbaraga, bakambwira bati you're doing something great, this is the content that we don't have here, it's really nice. With time people will adjust, will adapt, bagende babyibonamo. Ariko nkanahura n'abandi bakambwira ati ese wowe ukora ibintu byo kuri aho kuganiriza abantu, kubabwiza abantu barashaka karabaye. Rimwe na rimwe bakambwira certain people bari hano kuri YouTube ngo uzagenda utumire runaka na runaka ngo bazangaha kuri YouTube yawe batukane kabiri ngo YouTube yawe izahita ibuminga ivibing. Mana yanjye noneho nkabitekereza, natekereza content yanjye, natekereza gutumira abo bantu ngo baze batukane cyangwa batange the kind of tea I don't really want to give. Bumva birandekuraje. Noneho ndavuga, you know what, let me lean back, mbanze ntekereze, mbanze numve ko nkeneye kuba nazana abo bantu bakaza bagatukanaho ahangaha basi kabiri gatatu, abantu bamara kuza bizibagirana. So the more you waited, the more ugenda uba niba navuga disqualified kugira ngo ube content creator wuzuye kuri YouTube channel, ube wanakubasha gukorera amafaranga. Uko nagiye ntegereza rero ngenda ntakaza amahirwe yanjye yo kuzamuka kuri YouTube. Ariko all in all, ngiye mfungura YouTube channel yanjye, nayifunguye
mfite umugambi wo kumva ko nanjye nshaka kuganira n'abantu, nshaka kuvugana n'abantu, nshaka creating the atmosphere that right now, this atmosphere, ni ukuri niyo nashakaga creating. So mu by'ukuri impamvu mbabwiriye life story yanjye cyangwa se ubuzima bwanjye kuri YouTube, no off YouTube and everything, ni uko nashaka kubabwira ibintu bimwe na bimwe byagiye bihinduka mu buzima bwanjye bitewe na Elegance Journey cyangwa se urugendo rwa Elegance, ikintu rwahinduye mu buzima bwanjye, ibyo niga, ibyo ndimo kwiga, ibyo ndimo guhindura, ibintu bigenda bihinduka mu buzima bwanjye bitewe n'iyi content. Ibi bintu rero nawe bishobora kuguhindura, hari ikintu bishobora kubaka kuri wowe, hari ikintu ushobora kwinotisingaho bitewe n'ibi bintu ngiye kuvuga ahangaha. Like it's all about learning and giving it time to grow and to develop and to get better. Ikintu naje kubona cyahindutse cyane mu buzima bwanjye, nivuga hari abantu banzi bari buvuge ngo cyahindutse, but my friend, if you knew me then and you know me now, wamenya ko cyahindutse. So naje kubona the power of silence, the power of guceceka, keeping quiet. Umuntu nzi neza from way back arabizi je na silence, one goes here, the other one goes here. Ntago dufite ahantu ubundi busanzwe, ntago dufite ahantu twahurira. Ariko ever since I started my journey of Elegance, nkuko nabikubwiye, my content was nothing like my life. I think it came to teach me first and then spread it to the people that follow me on YouTube. Naje kwiga guceceka. Buriya njyewe nkunda kuvuga pe, nkunda kuvuga, njyewe nanakuze nkiri n'umwana, nari wa mwana unasubiza like umuntu mukuru, ukambaza ukambwira cyangwa ukantonganya, and I feel like in my heart, in me, I feel like I should defend myself. Sometimes the feeling gets the best of me, nkikanga nabumbuye akanwa koko na defending myself. Noneho nkagira mama wanje whom I love so much, akajya mbwira ati agakobwa urushyi nkabandaruriye urasubiza, nyine nuko nguko. Nta mwana utarakuze gutyo, cyane n'utarakuze gutyo afite izindi defo yari afite. Let's not judge, we listen or we don't judge. So uko nguko rero, uko natangiye nuko nguko natangiye kujya niga gutuza, ngaceceka, like nkaba nakumva ijambo, nkaba natinda kuri gusubizaho, cyangwa se nakumva like numva ko ninsubiza ndi busubize nabi, bikarangira nacecetse. Iyo ncecetse rero bikangumamo, iyo uje kumpa opportunity yo kwibohora nkakubwira, to be truthful, I tell you, ndabikubwira, ndakubwira. Now here silence is gone, ndavuga ariko nkavuga respectfully, sibyo? Ntago silence rero bisobanuye kujya mute. Silence, the power of silence means if you feel like what you're about to open your mouth and say is going to destroy the environment, destroy people around you, destroy the thinking of the people around you, shut it. Sorry. Keep quiet. Cecekaho gatoya, utuze, wikalme, nuza kumva your soul is calm, abari kuvuga uti well, niba bikiri ngombwa ko hari opinion watanga, uyitange. Niba bitari ngombwa, you let it pass. Uba ugomba go practicing nyine the pause. You're in the middle of a conversation, you feel like something is not right with you, something is not, it has been done wrongly, like, you feel like you are right. Ndabizi abantu dukunda guhita dusubiza twidefendinga, akenshi we always feel we are right. Like even when the other person is the one that is right,
we just want to give the points zigaragaza ko turi right, ariko before proving yourself, before getting into an argument, ugasanga conversation uyitanzemo argument, banza utuze, banza like pause, take a pause, utuzeho gatoya, and then digest your words, uvuge ijambo bizi neza ko riribu nyine kwa outstanding, like ritume ushininga cyangwa se ritume ugaragaza ko uri umuntu utekereza mbere y'uko avuga. Bizerekana n'abantu muri kumwe muri iyo conversation, muri kumwe muri iyo table, kuri iyo table murimo kuganira, bizabereka how confident you can be nk'umuntu nyine uri elegant. So this is one of the things that will change your life numara kwiga the power of silence. Aho biri ngombwa ukaba silent, aho biri ngombwa kuvuga ukavuga ijambo watekerejeho, wafashe pause, watekereje, warigaraguye, waridigestinze, warikaraze like 7 times in your mouth, ukarivuga rukumva ko rigiye kugira icyo rifasha. Ikindi kintu cyubatse ubuzima bwanjye kikabuhindura ever since ntangiye urugendo rwa elegancy ni dressing with purpose. Imyambarire, reka mbabwize ukuri, ntago ngira amafaranga. I don't have any designer clothes, any designer bags, any fancy outfits. Ariko my friend, when I'm trying to choose something to wear for the day, there are questions I ask myself. Even on my casual days, numva ko casually ngiye gushaka icyo kwambara, probably ngiye, let's say it's a Friday, I have work, ariko it's not that big of a deal, ndajya ku kazi, it's a casual day like any other casual day. My dressing always has questions with it. Buri uko ngiye guhitamo umwambaro nambara, mbanza nkagira ibibazo nibaza mbere yuko ngira amahitamo yo kumanura umwenda no kuwukura muri closet ngo mwambare. Ngiye hehe? Ndi kumwe n'abandi. Aha hantu uyu mwenda nambaye mu bantu ngiyemo cyangwa muri environment ndimo uraza gushyira iyihe value on my life, on my existence, sibyo? Utubazo ugenda wibaza kugira ngo ube wavuga uti you know what, ndambara iki ngiki. Sometimes wagenda rero ugisohoka umuntu akakubwira ati n'ijana wambaye neza. Guhijana rero ngewe umuntu yambwiye ngo mpijana wambaye neza, ndambwira ngo ahubwo wambaye niwe bari. Give me ijana nambaye neza. Yeah, so ikintu rero nakubwira mu rugendo rwa elegancy, ikintu ugomba kwitaho iyo bijyanye with your appearance, ukuntu ugaragara mu bantu, imyenda wambara, it doesn't have to be fancy, it doesn't have to be very expensive. Elegance has nothing to do with money. One part it is because you need wisdom to run your money and manage it. Ariko, it does not have anything to do with a lot and being rich, a lot of money and being rich. No, it's all in here. So when you're building your closet as an elegant woman, an elegant man, pick some things that will add value to you. Ku buryo uzajya bitazajya binagufata umwanya wo kuvuga ngo ndatekereza icyo ndi bwambare cyane. Just know everything you have has something to do with the value of your life. Ikindi kintu cyubatse cyangwa cyahindutse mu buzima bwanjye ever since I started my elegancy journey ni ukuvuga ngo always having something to be grateful for, like every day. Kuba numva hari ikintu ngomba kumva shimye, like in my life I'm not where I want to be,
I don't have the money I want to have. I don't, I don't have the job I want to have. I do not, in fact, I don't have the life I want to live. Ariko, all in all, I have something to be grateful for. Niba ari na ngombwa, have a book for that. Have a journal for that. Every day before you go to bed, think of something you're grateful for the whole day. Kuva mu gitondo buciye kugeza amasaha ugiriye ku buriri. What really are you grateful for? Note it down. Tomorrow, ejo uzanotisinga ikindi kintu. Ejo uzanotisinga ikindi kintu. Bizakubakamo kumva like content. It will be build muri wowe kumva ko uri content n'ibyo ufite, ariko bitakubujije gukora cyane ngo ugere ku byo wifuza. You cannot feel greedy and ungrateful and still expect to reach anywhere in life. No. Be grateful for what you already have. Be grateful for the life you have lived. Be grateful for the day, things you went through throughout the day and they never took your life. Be grateful for that. At least now that gratitude will build hope for tomorrow. Even better tomorrow. Icyo rero ni ikintu cyagiye cyubaka muri njye, buriya njyewe niyo bene ko kuntu mfite intege nkeya zo gusenga, bene ko kuntu bwa feel so lazy, oh God, thank you for the day, blah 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 blah. I make sure ko hari akantu kari different muri uryo sengesho ryanjye rifite imbaraga nkeya, ndi bunotisinga Mana, aka kantu nasitaye ariko ino ryanjye ntiryacitse, like nahatsikiye, ariko my ankle is still working. There are small things bishobora kuguhindura ubuzima in the other way, ariko Imana or whatever you believe in, ukagira amahirwe yo kubinyuramo, ukabi like in the day passes. Be grateful for those little things first. Nibwo bizagufasha kubuildinga kuba waba grateful n'ibintu binini, kuko if something big comes to your life when you have not been grateful for the little things that were in your life all along, it will only build your pride muri wowe, bizane pride, bizane ubwiyemeze no kwirata no kumva ko wabyigejeje wake. Ariko iyo ubaye grateful ugaca bugufi ukibuka ko like in life, so this changed my life so much, because now I make sure I have something to be grateful for the rest, like for the kuri uwo munsi wose. Nkavuga nti uzi ko uyu munsi nariye, noneho ikintu gitangaje, uzi ko uyu munsi ntariye ibiryo nariye ejo. Uzi ko hari abantu se n'ibyo bariye ejo baba batabifite uyu munsi, noneho wowe wagize amahirwe yo guhindura, and you're not grateful, my friend. Hey, anyhow, another thing that really built and changed in me ever since I started my elegance journey, I've learned how to protect my energy, protect my emotions or feelings, if I might say. My friend, learn to protect yourself. Gira the level of independence idashingiye kuri pride nimwe, idashingiye ku byo wagezeho, idashingiye ku byo ufite, idashingiye ku mirimo wakoze, ariko iri emotional. Hari ukuntu ubaho mu buzima and you're just that naive person. You feel like everyone around you is your friend, everyone wants good for you, everyone wishes good for you. Sometimes it is true, sometimes it isn't. And whatever they ask you, you just naively, I don't know. Ukumva nyine, you just have to say yes to everything. And sometimes
you put too much hope in people around you, in friends and family, and when things don't go your way or things don't go the way you wanted them to, ukaba disappointed, ukaba broken down, and then it develops this gap in you, aho wumva ngo wanze abantu bose, abantu ni abagome. My friend, you have not tried, you have not lived with everyone on this earth, you only know a few. Hanyuma wari kukumva ko the few you know niba baraguye mu cyuko utangira kumva ko abantu ari abagome. Who told you to expose your emotions and your feelings and your heart to everyone around you? Have some guidance in you. Uvuga uti ndagendera kuri ibi, ndirinda gutya. Things I have to accept in my life ni ibi ngibi. Things I know I cannot handle, things I know if they hurt me, I will not contain myself, I will burst in tears or even worse, through depression. So these things, I will not have anyone access them. Ukagira ibintu ulimita mu buzima bwawe from abandi bantu, you know. Ntazi urugero ku bijyanye na relationship. Sometimes one man or one boy comes into your life, promises you heaven on earth, calls you every now and then, and now the time has come and they are busy or tables have turned. They feel nothing anymore about you, and now urimo gufata wa muntu watokoje amarangamutima yawe, wumva warakariye, ugatangira kumva ko everyone is like that. Hey, my friend, you have not talked to everyone, you have not fallen in love with everyone. None se uwo muntu akubereye umwana mwiza, wavuga ngo abahungu n'abana beza bose? So ntago wabivuga ko, ahubwo wajya uvuga ko umuhungu cyangwa umugabo wawe cyangwa umuhungu wakunze ari we mwana mwiza. Ariko ko we exposinze amarangamutima yawe ukayamena aho ngaho, umuntu akaza yenda adafite na intentions nzima ku buzima bwawe, akaza agatoyinga n'ama emotions yawe akigendera, utangiye kumva ko abantu bose ari abana babi. Iga kurinda energy yawe, iga kurinda amarangamutima yawe, iga kurinda spirit yawe, iga shiraho limite za negative energy. Stay positive always. Allow positive people in your life always, and only positive people, you know. Yeah, these are the things that will build you up, will help you in your elegant life. Iyo ndimo kuvuga ngo tugiye kuganira kuri content yo kubaho ubuzima buri elegant cyangwa kubaho elegant lifestyle, ntabwo mba ndimo kuvuga ngo mujye kugura imyenda myiza, ngo muhore ngo muhumura. Guhora uhumura ni ingenzi, ni byiza, no kwambara imyenda myiza ni byiza, ariko se wowe umeze gutema imbere? Mimbere yawe umeze gute? You know, how is your energy? Yeah. So these are the things I got to learn about myself. And armuntu inshuti yanjye yajyaga akunda kumbwira ngo ariko ngo rwose ngo Kalinda uranshimisha, ngo uba wigize akantu kari tafu, wigize kandi niga kandi ngo you're too soft. Yes, I have the soft part, of course I do, but hey, I have to act tough so you don't familiar with my softness. So thank you guys kubera ko murebye kino kiganiro mbuze icyo ndeza ngo kubera. Thank you guys for watching. I hope to see you in another video, and I am so happy for the love you're showing me these days. Ndishimye cyane kandi nshimishijwe n'urukundo murimo kunyereka. Niba utarakora subscribe kuri YouTube channel yitwa Elegant Sisters,
waratanzwe, waracikanywe, please subscribe. Please mbabarira umfashe ukore subscribe, kandi niba ibiganiro dutanga biba bikunyuze, ubikunze, bikubatse, why not share it? Please help us make it reach worldwide if you can. Ubisharinge inshuti, abavandimwe, murakoze, murakarama. Reka duhurire mu makomantare murimo kumbwira icyo mutekereza ndetse nuko mubibona n'icyo mubyumva. Ese umbwira uti ese kuva twatangirana, niba warakurikiranye ibiganiro byanjye kuva imbere, regardless igihe watangiriye, n'iki bimaze kugufasha, what is changing in your life, and me, it's a lot. Ntago nkuko natangiye mbabwira, ntago mba ndimo kubabwira ndetse bro, mba ndimo nanjye kwibwira, because some of these things I read them and I'm like, ndabasha kuvuga ibi bintu nanjye ubwanjye bitandeho? No way. No. Sometimes nkumva ko nishizeho limit, but no, ikintu nkubwiye nanjye mba nibwiye. I cannot tell you something and do the contrary. So ni byiza rero ko twiga hamwe, like sinzi ukuntu nabivuga, amagambo y'ikinyarwanda agenda asa cyane. Thank you, mugire ibihe byiza, kandi please remember to stay elegant. Bye.